hari umuntu wambajije kuri hidrokinone, mubwire niba koko hidrokinone ari umuti. Hidrokinone ubundi ni umuti, ni umuti nuko abantu wenda bayifata nk'ahari nk'amavuta atukuza, ariko ubundi hidrokinone ni umuti. Abantu benshi bazi ko ari amavuta wenda yagenewe gutukuza, ariko ni umuti ukoreshwa mu gutunganya uruhu, uvanaho inkovu n'uduheri n'ibishishi. Ariko hidrokinone ni umuti akenshi burya wagenewe abantu b'uruhu rwera, ni umuti wagenewe abazungu. Urabona uruhu rw'umuzungu iyo rujeho nk'inkovu y'umukara, ni ibintu bihita bigaragara cyane. Hidrokinone rero ni umuti wagenewe gukuraho utwo tuntu tw'umukara, ariko ku ruhu rw'abera. Kugira ngo byumve neza, iyo hidrokinone uyisize ku ruhu rw'umwirabura, iyi melanine yacu uko twebwe dusa nyine twirabura, iyo ihita ibibonaho nka za nkovu ku ruhu rw'umuzungu, ihita ibona ko nyine ari ibintu ikwiye kurwanya. Nicyo yaremeye kurwanya, yaremeye kurwanya amabara y'umukara ashobora kuza ku ruhu rw'abera. Iyo rero uyishyizeho wowe uri umwirabura, ihita ibona ko ayo mabara y'umukara nyine abangamye, noneho birenze urugero ikazikuraho itanzitse. Iyi miti rero ya hidrokinone uburyo ikoramo, ituma umusemburo uba mu mubiri witwa melanine udakora, twa tubara twari twaje ku ruhu rero bitewe n'impamvu zinyuranye tugasibangana. Niyo mpamvu ari umuti wagenewe ubundi abazungu, ntabwo ari umuti wagenewe abirabura. Ubishyize muri iyo logique byakumvikana neza, ni ukuvuga ikoreshwa mu gukesha no gukuraho utwo tubara duterwa n'impamvu nyinshi, harimo ibiheri byo mu maso, gutwikwa n'izuba, kuba se wenda uri kugenda usaza, ibishobora guterwa wenda no kutwite, kuba ukoresha ibinini biringaniza urubyaro cyangwa se indi miti irimo imisemburo, kimwe no kuba uruhu rwawe rwakwangirika cyane. Ikaba ikoreshwa rero mu gukuraho utwo tubara duterwa n'izo mpamvu zose nsobanuye haruguru, harimo rero n'ibyo biheri. Hidrokinone uyikoresha uko yandikiwe na muganga, hari igenda na muganga w'uruhu ashobora kugusuzuma usanzwe uri umwirabura, akaba yagutegeka ko wakoresha wenda hidrokinone. Nabyo bibaho, niyo mpamvu niba agutegetse kuyikoresha ugomba kuyikoresha nyine, kubera ko wayandikiwe na muganga. Ni ukuvuga nuko aba yarebye akabona uruhu rwawe, ntabwo ushobora kwangizwa wenda n'uburyo hidrokinone ikozwemo. Ushobora no gusoma nko kuri kariya gapapuro kazana n'uwo muti, iyo udasobanukiwe ukaba wabaza muganga cyangwa se umufarumasiye runaka akagufasha. Uyu muti wemeye gukoreshwa ari ukuri ku gipimo nyine cya 4% gusa. Uretse ko bishobora no kurenga, abaganga b'uruhu bavuga ko bishobora no kurenga iyo 4%, nibwo uba wemerewe nyine kuwukoresha mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Abaganga b'uruhu baragutegeka, ariko bagutegeka nyine banagenzuye niba uri ku gipimo cya nyacyo. Naho iyo ugiye ugafata amavuta avangavanze arimo iyo hidrokinone, ushobora no gufata ibipimo bitari bya nyabyo, bikaba byakugiraho ingaruka zikomeye cyane ku ruhu. Uyu muti kandi burya ni umuti wisigwa mu gitondo no ku mugoroba, ugasigwa ahafite ikibazo gusa, kandi mbere yo kuwisiga urabanza nyine ugakaraba aho uwusiga. Mbere yo gukoresha uyu muti urabanza nyine ugafata agati gake ka ugasiga nk'ahantu hatangiritse ku ruhu rwawe ariko hatoya, ugategereza nko mu masaha 24 wabona nta ngaruka wagize. Icyo gihe nimbwo uba ushoboye wenda kuba wawisiga, ariko niba aho wawisize hari kukurya ukabona hararyaryata, hari igihe usanga hatukuye ukumva harakuryaryata cyangwa hajemo amazi, nikigaragaza ko utemere ko wawukoresha, ahubwo ugomba kubimenyesha nyine umuganga akaba yaguhindurira. Niba ubonye ntacyahindutse ushobora wenda gutangira kuwukoresha, ariko ukawukoresha kuhagenewe nyine kuvurwa. Hidrokinone rero ishobora kwangiza uruhu iyo ititondewe cyangwa se igakoreshwa nabi. Hidrokinone
ntabwo rwose yemerewe gukoreshwa nabirabura. Muri make abirabura ntabwo ari umuti wabo pe. Kereka nyine muganga w'uruhu yarebye akabona ntangaruka yakugiraho akaguha n'igipimo runaka wenda kitakugiraho ingaruka ariko ubundi hydroquinone nk'umwanzuro ntabwo ari umuti wabirabura. Iyo ufite uruhu rwirabura uba ufite melanine nyinshi ituma uruhu rwawe rwirabura. Iyo ukoresheje hydroquinone rero ibara ryawe rifatwa nkaho ari nka tashe ziri ku ruhu. Melanine ikareka gukora isura yawe nyine ikaba yahindana cyangwa ikaba yahinduka. Ni usanga rero abantu bakoresha amavuta yo kwitukuza arimo hydroquinone bagira isura imeze nka madowadowa, ibiheri bidashira, kubagwa bagatinda gukira ibisebe, kumera utwoya twinshi tudasobanutse ku ruhu ahantu hose, bishobora no kuvamo n'izindi ngaruka wenda zinakomeye. Ushobora gushya mu buryo wenda bworoheje cyangwa se ukumva wokera cyangwa wumagaye. Igihe rero kimwe muri ibyo bimenyetso ubonye bimaze nk'iminsi bigenda birushaho kuba bibi, ugomba kumenyesha abaganga b'uruhu bakaba bagufasha. Igihe cyose muganga akwandikiye nk'umuti, nuko ibyiza byabo biruta ingaruka ushobora kuba wakugiraho. Abantu benshi rero bakoresha hydroquinone mu mavuta ntabwo bakurikiza nyine ibipimo byagenwe, niyo mpamvu bibagiraho ingaruka mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Mu gihe rero watangiye kugira nk'ibibazo runaka bikomeye, bimwe bikanagaragara no ku ruhu inyuma, uruhu rukagenda rukanyarara, rukagenda ruhindura ibara, rujya gusa n'ubururu, ukabona rumeze nk'aho rurekamo amazi, ugomba rwose guhita wihutira kujya kwa muganga bakareba niba nta kibazo uwo muti wakugizeho. Hydroquinone ntabwo yemeye kuvangwa n'andi mavuta ayo ari yo yose. Yagenewe abadafite uruhu rwirabura cyangwa birabura mu gihe nta yandi mahitamo ku muti wabavura uhari. Ni ukuvuga umwirabura kugira ngo akoreshe hydroquinone ni igihe nta yandi mahitamo ahari ku yindi miti wenda ishobora kuba yamuvura. Icyo gihe nibwo muganga wenyine ashobora gufata umwanzuro akanamenya n'igipimo gikwiye ari buguhe. Hanyuma ku bagore, niba unayisiga ntabwo ari byiza kuyisiga nko ku nda mu gihe uteganya kuzabyara. Ushobora kuyisiga ku nda ugasanga bibaye ibibazo mu gihe ugiye kubyara, wenda ukaba wabyara ubazwe, aha bikaba byaba birebire no gukira bikaba byagorana rwose. Abagore batwite bagomba gukoresha uyu muti ari uko muganga yabyemeje. Ntabwo bizwi neza niba uyu muti ushobora guca mu mashereka. Ni bimwe rero mu byo abantu nabyo bakwiye kwitondera cyane. Kirazira kuyisiga abana, abagore batwite nabo kirazira rwose bagomba kubyitondamo. Nanone hydroquinone si byiza kuyisiga niba uzi ko ufite ahantu uri buhurire n'izuba uwo munsi. Kwisiga hydroquinone ukajya ku zuba biba bimeze nko kwiroga, ukongera ugasubizamo. Nta nubwo ari byiza kuyisiga niba uzi ko ukunda kuba ahantu hashyuha, niba ukora nk'akazi wenda kagusaba guhora ku bushyuhe nko guteka. Ntabwo ari byiza kuyisiga kubera ko irangiza cyane. Ubundi n'abayisiga bayisiga kenshi nijoro nyine agiye kuryama. Uretse ko iyo ari nk'umuti nyine bagutegetse ari nka kabiri ku munsi mu gitondo nimugoroba, ariko abenshi uyisiga nimugoroba nibwo ingaruka ziba nyegereranyije. Muri make ntabwo amavuta arimo hydroquinone yemerewe rwose kwisigwa n'umwirabura. Ari nk'umuzungu wenda washyiramo inyurabwenge ukavuga ko nta kintu kirenze, cyane cyane ko uyu muti ari bo wagenewe, ariko ku mwirabura ntabwo ari umuti wacu rwose. Ntabwo ari umuti wacu kubera ko hydroquinone iyo ubonye uru ruhu rwacu rwirabura irubona nk'ikintu gikomeye cyane cyo kurwanywa.